Imana ishimwe ndabaramukije muri yatandukanye. Ni umunsi w'umugisha, ni umunsi w'amahoro Imana iduhaye. Turi kuwa gatandatu ni umunsi wo gushima Imana, umunsi wacu w'158 wa commanding your day. Rero Uwiteka Imana yagwa icyubahiro. Umunsi wo kuwa gatanu rero sore kuwa gatandatu turasoma muri Zaburi ibice 27 umurongo wa 14, mu murongo wonyine turusome gusa. Zaburi 27 umurongo wa 14 aravuga ngo tegereza Uwiteka, komera umutima wawe uhumure, ujye utegereza Uwiteka. Amen, haleluya. Ino murongo tugomba gusengeramo, tuvuge ko Imana ari Imana yakoze ibikomeye. Rero dukomeje kubaha kaze, Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Hanyuma rero umurongo tugomba gusengeraho uyu munsi, kuko Uwiteka afite byinshi akora ku buzima bwacu, afite byinshi yavuga ku buzima bwacu. Rero aho muri reka dusengere kuri uyu munsi, dusengere kuri uyu murongo, kubera ko biriya tubwiye ngo tegereza ku Uwiteka, komera umutima wawe uhumure, ujye utegereza Uwiteka. Haleluya. Birashoboka ko waba uri guca mu bikomeye, waba ubuzima bwawe ibintu byakugoye, ubona inzira zanze, ubona ntaho wanyura, ariko ijambo rije ritubwira ngo komera umutima, rero kugira ngo utegereza ku Uwiteka. Birashoboka ko wategereza ku abantu bakaguhemukira, birashoboka ko wakwitegereza ku nshuti zikaguhemukira, birashoboka ko wategereza byinshi ndetse abo ngabo nabo bakaguhemukira, ariko hari uwo wategereza ntaguhemukire, hari uwo wategereza akagukomeza umutima. Ni Uwiteka, ni Imana ikomeye, ni Imana yuzuye imbaraga ku buzima bwawe. Muvandimwe rero uyu mwanya ndagira ngo nkubwire ngo haguruka ushime Uwiteka. Yiteguye kugira neza, Uwiteka yiteguye kuguha umugisha. Muri kuno kwezi turimo kwa munani, rero mubwire nta wundi wategereza, nta wundi wakwigaragaza, nta wundi wabwira, nta wundi umutima wawe wahamagara uretse Uwiteka. Rero mubwire muvandimwe, haguruka ushime, haguruka uvuga Imana. Muvandimwe ubyuka mu gitondo ujya muri shughuli zawe zitandukanye, reka Uwiteka kuyobore, reka Uwiteka abane nawe, reka Uwiteka gucira inzira. Akabara bakoriye abazana, reka ibigoye bikurweho, reka ibikugoreye, ibikuremerereye bikurweho. Reka Imana ikinzira ku buzima bwawe, reka Imana ikwigaragarize. Mwuka wera, garagara ku bakobwa bawe, garagara ku bahungu bawe, garagara ku bamama n'abapapa. Imbaraga zawe zigaragare, reka bagutegereze, kubera ko bategereje abantu igihe kirekire, bategereje inshuti igihe kirekire, bategereje imiryango igihe kirekire, ariko uyu mwanya reka bagutegereze, ariko uyu mwanya reka bategereze imbaraga zawe, ariko uyu mwanya reka bategereze ubuntu bwawe, ariko uyu mwanya reka bategereze kuri Imana igira neza, mu izina rya Yesu. Haleluya. Reka barabakoriye abazana, ribashekere bokoriye abazana. Mwuka wera, reka bagutegereze, reka bagutegereze, reka bategereze ku ijambo ryawe, reka bategereze kuri Imana igira neza. Reka babyuka muri kino gitondo, reka aho bajya hose hatandukanye, reka umwuka wawe babayobore, reka imbaraga zawe zibayobore muri ino weekend. Reka bategereze kubakiza kawe, reka icyubahiro cyawe kibabeho, reka amahoro yawe abeho mu izina rya Yesu. Kuraho ibaremereye, kuraho ibikomere bakomeshejwe n'abantu kubera kubiringira, kubera kubategereza. Uyu munsi biringiye muri wowe, biringiye mu mbaraga zawe, biringiye mu gukomera kwawe. Nakabara bakoriye abazana bashekererere. Imana ari kugira neza, ngaho yitegereze, ngaho yishime mu izina rya Yesu. Amen. Umunsi wawe urarinzwe, Uwiteka Imana ari kumwe nawe, ngaho shima, ngaho nezerwa muri byose mu izina rya Yesu. Amen.